Mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye n'aho buri muntu wese aherereye, nk'ibisanzwe muri kumwe na Nsengisamo cyangwa se Nsengiyumva Samuel. Inkuru y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkuru y'umubyeyi w'umumama yagiriye inama umuhungu we igihe yari agiye kuzana umugore. Ubusanzwe tumenyereye yuko umukobwa ugiye gushyingirwa ba nyirasenge, ba nyina wabo bamwicaza bakamuhanura, ariko mu by'ukuri ntabwo ari we wakagombye guhanurwa wenyine, n'abahungu nabo bagomba guhanurwa kubera yuko nabo baba bagiye kwinjira mu bundi buzima nk'uko n'uwo mukobwa uri guhanurwa nawe aba agiye kwinjira mu bundi buzima. Uyu mubyeyi w'umumama rero yafashe umuhungu we aramubwira ati muhungu wanjye ubu wakuze, guhera ejo uzaba ufite undi mugore mu buzima bwawe utandukanye na mama wawe. Muhungu wanjye uzakunde umugore wawe cyane cyane. Mwana wanjye rero mbere y'uko ujya gutangira ubwo buzima bundi, reka nkugire inama zizagufasha mu buzima bushya ugiye gutangira. Mwana wanjye hari igihe cyabayeho ntumvikana na papa wawe neza, nahoraga mvuga nabi nkagira umujinya kandi na papa wawe byari uko yahoranaga umujinya. Igihe kimwe naje gushiduka nisanze namututse mubwira yuko ari igicucu, papa wawe byaramutangaje arambaza ati ni gute utinyuka kuntuka gutyo? Noneho njyewe aho kugira ngo nceceke nakomeje kumutuka n'ibindi bitutsi, namwise amazina menshi mabi. Mwana wanjye uzi icyo gihe icyo papa wawe yakoze? Mu by'ukuri papa wawe ntago yigeze atinyuka kunkubita kubera yuko iyo ankubita yari kunyica cyangwa akangira ikimuga. Icyo gihe yahise akubitaho urugi arigendera, nahise numva umujinya ucururutse ntangira kwigaya no kwicira urubanza. Nasigaye ndi kurira njyenyine, yagarutse agifite umujinya ntabwo icyo gihe yigeze amvugisha. Umunsi ukurikiyeho nakoze ibishoboka byose musaba imbabazi, mu by'ukuri yambabariye abikuye ku mutima, maze nanjye mutekera ibiryo nzi yakundaga cyane kurusha ibindi. Guhera icyo gihe sinongeye kumubwira amagambo mabi cyangwa se kumurakaza, ahubwo uko namwubahaga byikubye kabiri. Mwana wanjye rero icyo nshaka kukubwira, uramenye ntuzakubite umugore wawe kabone n'ubwo yakurakaza gute, uzicecekere umuhunge muri icyo gihe yarakaye. Mwana wanjye igihe cyose azakurakaza ndakwinginze uzibuke ibi byose nkubwiye. Nyuma y'ibyo kandi mwana wanjye hari ikintu gikomeye wakagombye kumenya buri munsi. Jya uvuganira umugore wawe igihe cyose uzajya urabona ari mu ibibazo byamurenze, jya umuba hafi. Mu by'ukuri umuryango w'iwabo wa papa wawe ntibigeze bankunda, ariko kuko papa wawe atigeze antererana akamfasha guhinduka, nabo baje guhinduka bansaba imbabazi. Ndibuka umunsi umwe twagize abashyitsi bakorana na papa wawe, ndabatekera ntegura ameza, mu gihe bari ku meza nibuka ko nta munyu natetse mu biryo. Mu by'ukuri icyo gihe nakozwe n'isoni imbere y'abashyitsi, papa wawe amaze gukoramo rimwe gusa yahise ahindukira arandeba, arongera kandi areba abashyitsi ahita ababwira ati uku kwezi gushize nibwo nabujije umugore wanjye kujya ashyira umunyu mu biryo kubera ikibazo cy'ubuzima mfite. Ibyo yabivuze muri burage nyinshi yisekera kugira ngo abibagize nanjye nere gukorwa n'isoni. Mu by'ukuri icyo gihe abashyitsi barabyumvishe, arangije ansaba kuzana umunyu buri wese akajya yishyiriramo, we yabiriye gutyo kugeza arangije kurya. Nyuma y'ibyo abashyitsi baragiye, ahita ambwirana ubwitonzi n'umutuzo ati ubutaha ujye witonda. Mwana wanjye rero ndabizi yuko unkunda cyane njyewe mama wawe, ndabizi yuko umbwira byose ibigushimisha n'ibikubabaza. Ariko noneho umenye yuko guhera ubu ngubu ibintu bigiye guhinduka, umugore wawe niwe ugiye kujya aramenya ibyawe byose mbere yanjye.
nimujya mugirana ikibazo ntukirukankire iwanjye uje kumundegera, reka umunsi uceho mubanze mucururuke, icyo gihe muzaganira ndetse murangize ibibazo byanyu. Ikindi kandi uramenya ibibazo by'urugo rwawe ntukabiganirize inshuti zawe, batazagusekana uburyarya bavuga yuko wananiwe kwikemurira ibibazo by'urugo rwawe. Nyuma y'ibyo rero mwana wanjye kandi muhungu wanjye, Imana ihe umugisha urugo rwanyu n'urubyaro rwanyu muzabyara, kandi ntubukibagirwe gusaba Imana ngo igushoboze muri byose. Amina. Ngayo nguko rero ahangaha niho dusoreje inkuru y'uyu munsi, ngusaba gukanda subscribe kuri utarayikanda, ugakanda no kukazogera kugira ngo tujye turabasha kubana mu zindi nkuru. Ndetse nimba hari isomo ukuyemo ubimbwire muri komenti. Mwari kumwe n'inshuti yanyu Nsengisamu cyangwa se Nsengiyumva Samuel, reka dusubire ubutaha mu zindi nkuru. Bye bye, ndabakunda cyane ariko Imana ikandusha.